cegereza telefone, cegereza telefone mvugane nacyo, tegereza telefone numva ijwi ryacyo birabyo. Kwatabasha kuvuga se muga. Ntabasha kuvuga. Yes, ndagusuje nizere kumeze neza uri mu Rwanda ubwo tamasimbi muri Aziya muri Amerika muri Australia hose nizere kumeze neza cyane. Wowe utameze neza bibaho kanya kamwe umeze neza undi bikanga ariko hamwe n'Imana ndetse no gusenga ndabizi neza ko bigenda bicamo neza. Ndabizi wakwibaza nka kakanya uhagaze hehe bimeze gute uri hehe. Aka kanya ndi mu karere ka Musanze. Hiharajwe ibintu musaza simbizi nanjye mu ntara y'amajyaruguru kabisa ndi kubona ibintu by'ubujura bikomeje kuba byinshi sinzi kabisa impamvu ubu tuvugana twageze Musanze n'umuntu batugejejeho ikibazo cye murabyibuka ubushize twigeze kugenda tujya dufata ahantu ibintu byacicikanye bibye ariko akakanya turi Musanze umuntu ngo yibyigitoki rero yafashwe ku makoma n'igitoki yararyamye Imana ngahamaze iminsi ibiri simbizi kabisa nanjye ubu ngubu tugiye kugenda turebe ndi kumwe na Emmy Emmy kuri nyaruka kabisa tugiye kugenda na turebe ukuntu bimeze muze kudukurikira mwihere ijisho ndetse ikibazo cy'ubujura kigenda gicika kabisa wowe turakora subscribe urayikora kugira ngo ukurikirane ibiganiro byacu kuri Long Distance TV kamerama dukurikira gendana nanjye sibyo gendana nanjye kabisa ndabona ntazi ndabona tugiye kwagira abahaturangiye ndabona abantu benshi sinzi ukuntu bimeze kabisa Aline wa Aline ngo turadukurikira kuri Long Distance TV tutabona nyaruka TV na nyaruka TV kabisa mani ibintu bw'ubwa kabiri tubonanye kuri kino kiganiro mani ibintu byose nari twahuriye mu bujura bw'ihe bimeze bite noneho mu majyaruguru mani mu majyaruguru nkuri kira tugende mani uri gutinda kamera maze tugiye tugasanga yavuyeho Ibaze dusanze noneho nari ikibaza hanga mani hari ibi nibiki saho umva uri tayari kamera mani Murikira mana. Kamera mana. Nje gendana nanjye Emmy. Eh ni hano we. Hai nkare. Eh salama. Mwiriwe se? Yewe neza. Uyu kwaryamye gutse. Ani buhoro. Uyu mu ndimwe wanje twari twaramubuze tumaze iminsi ibiri tutamubona. Naho nge kutambuka nsangara aha ngaha y'ibyigitoki kandi ntacyo aba yabuze mu rugo nubwo turi abakene ariko ntacyo yabura ku buryo yageze kujya kwiba n'umugore yari yaramutaye tubana mu rugo kamera mayo umubyeyi yarababaje none se wowe witwa gute wenda turi Musanze sinzi nyine ubu ngubu uyu muntu batugejeje ikibazo cyo kwafashwe ku gitoki sinzi ukuntu bimeze ubundi mu busanzwe bimeze Musanzwe ntago yibaga ariko sinzi ukuntu yatekereje kwiba tumaze iminsi ibiri tutamubona mu rugo ubu ntago yava ntago yava ahangaho kubye oya ngahamaze iminsi ibiri ahamaze iminsi ibiri ubu mfashe gutya ntago yava ufata urebe ntago ari kuva arumye mana jama bimeze bite byawe batavuga nanjye nagerageje kumuvugisha biranga none se ibi nibikira none se nta muntu w'umuganga mwavugishije ngo muhamagare nda mubaze niba yamuvura cyangwa niba yacyo yamufasha muganga rero mukansayidira mukamumpamagara akagira uwo muganga se twamenye ari iki katubanze tugerageze wowe wabibonye gute ngewe ukuntu nabibonye bwakeye mu gitondo kumva karuru ngo hari umuntu ngo yibyigitoki ngo none ngo yafashwe ngo yumiriye ku gitoki ahamaze iminsi ibiri twagerageje turamukurura biranga turavuga ati rero ikigezweho ni ugushaka umuvuzi
akadufasha tukareba hari ko yamukuraho. Sanzwe yibase uyu muntu. Oya iyo ngeso ntago tuyimuzi. Aba muri zikaritsiye? Aba muri zikaritsiye. Mwari musanzwe mu muntu. Twari dusanzwe tumuzi. Ubuzima bwese mu buzima busanzwe wenda nimba mwari muturanye wenda muri famiye yiwabo cyangwa se turabona wagira ngo numusore bwari buhagaze gute. Uyu nguyu ni umugabo yatandukanye n'umugore we. Batandukanye ajya kubi wabo abana namushikiwe n'ababyeyi be nyinde. Mu buzima busanzwe twamubonaga gucya ari umuntu wigendera ntago twari tuzi ko ari umujura. Ubwo nyine twabimenye gucya. Mbese ntago ari ingeso n'ubuzima bwe bw'inzara? Nubu wabona ari ubuzima bw'inzara kubera ko iwabo baraciriritse n'abantu mbese biyoroheje ukuntu nta bushobozi buhagije bafite. Ari ndabona niba hari nimero ze bazi nibaze gushyiriremo sibyo hanyuma tumuhamagara tubaze kataze tubaze wenda uyu muntu none tubabite wenda emireka tubaze uyu mubyeyi wasanga wenda ari ikindi kintu bamuteganyiriza nka famiye yiwe cyangwa iki mukimara kumva kino kibazo ukuntu cyagenze nkamwe famiye yiwe mwabifashe gute mwanzuye iki muramukorera iki mu byukuri byatubabaje cyane cyane ariko muramutekereza iki nka gutya twebwe turi abanyamakuru baduhamagaye nyine ngo tuze turi ukuntu bimeze ahanga ariko twebwe nyine ntabwo twari tuzi ikibazo ngo byagenze gute mwebwe nk'abavandimwe be cyangwa se umuryango we muramuteganyiriza iki aragoma hano biragenda gute oya ni ukudufasha nyine mukaduhamagarira umuganga akamukura aha ngaha gusa ibihembo byabibona pe muganga se muramuzi turababaye cyane nyine muganga numva ko hari umuganga uzi kuvura ikibazo mfite nuko nta telefone ngira ngo wenda namuhamagara Emi hari nomero hari umuganga nzi ubushize cyagiye wa muganga hari umuganga twagiye kure umuganga twagiye kureba cyagiye arimo kuzitura wa muntu ihene manisi yagira yamufasha muhamagara niba gifite za nimero narazisibije ni hatari gusa upe wa mufate ne yona to atu nomero zazizi mpe mani none si no mujama kuri website oh zirahari kuri ya nkuru we E kuri yango kandebe kanyuma kugira ngo ndabona agira ngo hano hasanzwe habera ubujura mama ubujura bwo muri no musanzu ubujura burezi nabandi biba nabo barebereho kubera ko akanga kanagara akazi kakazi nibareke kwiba bakora amaboko mu mufuka bakore kandi wambwiye ko atarasanzwe yarasanzwe yikorera oya ibingiye bikubera ko inzara yateye wasanga atari bwo bwa mbere yabikoze ari ngo ubwa kabiri cyangwa ubwa gatatu ariko nabandi nabo barebereho uretse uyu nguyu wenda hari abandi babaga bari bafatwa cyangwa se ntago ari ingesi ihambaye inahanga oya kwiyema byo ntago byabura abajura baba bahari ndabona rero ariko akubera icyo kenshi abakunda kwibara igisina gabo nuko bazonye mpamagare nacyo mpamagare kamamagare twumve wenda allo eh ndabumba umugabo wiriwe neza nitwa Aline ni wa munyamakuru ushize ugeze kuza gufata inkuru yawe aho ngaho karongi cyagihe hari umuntu wibye ihene bakamukuzanira nyine ihene yamufashe wo ndabumva rwose mumbwire nta kibazo ubu ngubu rero turi Musanze hari undi musore niba ari umugabo sinzi ni ukuvuga ngo yibye igitoki cy'abandi none yafashweho amaze iminsi ibiri aho ngaho sinzi niba hari ikintu wadufasha nkawe nk'umuganga nkwitabaje kuko nabonye ko ubushize wadufashije ukavura uwo muntu sinzi ko hari ikintu wabikoraho yego njyewe narababwiye ngo abo bantu bajye baduka ku ibintu by'abandi ariko ntibumva ariko nta kibazo namufasha ariko ndamuka yongeye kwiba azahura n'ibibazo bikomeye cyane kandi ibyo bintu ntabwo ari byiza mpora mbibwiyemo ubusa aka kanya uradufasha gute waza ahangaha i Musanze niho twari turi icyo gisambo kiri Musanze yego turi Musanze yafashwe ku gitoki rwose ubu ngubu araryamye ngo amazeho iminsi ibiri urabona bikomeye sinzi ukuntu wadufasha kugira ngo aveho rwose ariko icyo gisambo ni cyegereze telefoni mvugane nacyo tegereze telefoni numva ijwi ryacyo birabo katabasha kuvuga se muga ntabwo ari kubasha kuvuga reka nshyire mu muti ndebe kashyire mu ihembe ryanjye ariko rikiramo kacyonje ntabwo nzagikiza urabasha kuza se ubu ntabwo naza reka nkivure ntanahageze ubushobozi ndabufite mfite abarwayi benshi ariko mfite mu nyakuzi yanjye ihembe ryanjye rirahari ndetse nkwereke
Murambikiye telefone yanjye se? Iyo ngiyo yimurambikeho, noneho mvugane nawe iri kuri telefone ye, imbaraga zanjye ziraca muri iyo telefone maze zigira icyo zikora. Iyi se ndi kuvugiraho muga? Iyo ngiyo turi kuvuganiraho yawe. Nimurambike hehe muga? Nimurambike ku mutwe we, ukomeze uyifate, noneho mvugane nawe iri ku mutwe we, imbaraga zanjye ziraca muri iyo telefone zimwinjiye. Yego nta kibazo muga. Yego nayi murambitse. Reka noneho abasaza bavuge bagira icyo bamukorera. Yego. Mwana wanjye. None se muga ubu ngubu uramuvuriye ubusa? Muga uzi kavuyeho? Yakuyemo n'imyenda. Ugiye cyose ari ukuntu ari gukuramo imyenda aho ngaho. Ihembe yari irimo ibikora. Ko bisaye ubwoba se kuntu yire kuntu ndi meze emi yarafatanye kwe none se musore bite bya ewe ninzara o ikintu cyabinteye ubusanzwe ndi umufundi ariko muri make baravuze ngo resipasi zirahagaze zimaze guhagarara abana mbonye bari kurira n'umugore ari kumbaza iposho mitamo kwibigitoshye Wakipwa kibye ku muhanda ahantu hagaragara no kube impamvu urabona abana bakuriranye n'umugore ari kugusaba iposho wasa n'uwiyahura mbese ubu narindi kwiyahura uri kwiyahura umvaga ko ufatwa ugufatwa no kudafatwa byose ni kimwe byose ari kimwe aka kanya se urumvumerewe gute ko uko batubwiye ko wari umaze iminsi biranga ese wowe wabyumvaga igihe wari uhamaze cyane n'ikintu wumva ntacyo numvaga mbese muri njye nari nta kintu narinze aka kanya se uri kumva umeze ute kakanya ndumva ntangiye mbese nakegura nk'umutwe ndi kugira gutya bikemera ariko aha ubusanzwe ntago nari nzi ahantu ndi ubusanzwe ntago nzi ahantu wahera ufite mu gitoki gusa ubuseke ukeka nyiri uyu murima nyirizinoki ari we wakuroze cyangwa mbo ndakeka ari wa ndabona bazanye amazi ngo soma ku mazi gerageza umwe ku mazi harimo n'ibisimba kamerama hano harimo n'ibisimba birimo kundya mani biri kuzamuka ku ipantaro none se musore eguka gatoya wenda tuvugane none se musore reka ndagira ngo nkwibarize uratekereza aka kanya wenda famiye yawe nimba yakunye cyangwa n'abantu bose bashungereye uratekereza uri kubyumva gute ngiye ko ndi kubyumva nabone bashake babyumve ni inzara yabinteye nta kindi ntabwo nari nsanzwe niyo none se mugabo wenda ngiye mfite ikibazo nka gutya abantu bose uri kubona bashungereye ahangaha na famiye bayawe n'abaturanyi bawe uri kubumva nta kibazo uri kumva bimeze gute na mushiki wawe arahari twamubonye uri kubyumva ute wowe ndi kumva ari ikimwaro kuri njye nkumva ko kwiba ari icyako ntazongera ngaho da kamera
Amaye. Ko yaragiye mana? Aragiye da. Aradukitse. Kamera ma komeza kamera uri bahanyanyuze. Mama nyamara uramuntu. Uramuntu se buri yara. Ubuse umuntu warushonje tayirukana so. Reka rero warudukurikiye hangaha nizere ku. Nibaye ubonye nago nzi anyuze. Ikinze gute. Nise umuntu ushonje arirukanga. Man, cameraman ngiye rwose sinzi kabisa. So reka dukurikirane reka tuye kumushaka turebe cameraman nushaka ubukatinze tuye kurera turuko bimeze. Gusa wewe dukurikiye inkuru turaza kwikurikirana gatanuka kandi tukamenya hano irukanye cyangwa se ahanyurukira. Remember subscribe kugira ngo ikiganiro kikomeze cyikugira ibyiza dukoze cyangwa se ibigano dukoze bijye kugiraho gatanuka kandi. Murakoze cyane. Man, ngiye rwose sinzi ukuntu bigenze gusa nyine. Ino nkuru y'ino mujama turaza kwikurikirana. Rebe ukuntu tumufunguje akava kuri boro yarariho sinzi kabisa buse tuyishyura umuganga gute biragenda gute gusaho cameraman ubutaha nyine turaza kumukurikira tumugurikire dukurikirane iriya nkuru y'uriya muntu yose tuzayibagezaho tumenye ukuntu byagenze cameraman azagenda nase ahangaha rero ubu ngubu turi wa mugabo twakurikiranye inkuru yiwe mwabonye ukuntu byagenze ni wa wundi wari w'ibyigitoki yafashweho amazi iminsi ibiri mu rutoki ari byigitoki cy'abandi uze kwihangana ukundi uze kubivuga se byo papa rero byaje kurangira agize isoni n'ikimwaro ari rukara ducika byose mwabibonye uko byatangiye ariko aka kanya twakurikiranye batwereka iwabo ahataha ubu tuvugana ahangaha turi iwabo kwa mama we na papa we ndetse no ku bavandimwe wiwe nuvuga ngo niho aba aka kanya ndagira ngo wenda dukomeze inkuru ye tumubaze tumuganirize atubwire icyabimuteye ibiki byose wenda dukomeje gatoya watubwira amazina yawe kuko ubu mbere watubwiraga ariko ntitubashe kubyumva kuri ikibazo wari ufite amazina yawe bo amazina yange nitwa Nsengimana Juste ngewe ikibazo na naje guhura nacyo ngewe umugore yaje kuntana abana antanya abana bikubitiramo yuko resepase bazifunze kandi nari nkorera muri Kongo abana bahura n'ikibazo cy'inzara nibwo naje kwigira inama mfata umupanga njya kwiba igitoki cy'abandi kugira ngo ndebe uko abana babaho kugira ngo batere kurara abandisa none se wenda mugabo ubushize harya watubwiye ngo wari usanzwe ukora iki harya wakoraga nari umufundi wari umufundi ni ukuvuga ngo ubwo twaje nyine tugasanga wari wafashwe nyine ku gitoki twasanze abantu benshi tuhasanga abavandimwe bawe tuhasanga abaturanyi tuhasanga abantu benshi yego umuvandimwe wawe nyine twabashije kumuganiriza tubwira byinshi ariko se nkawe ku bwawe wari usanzwe wiba mbona kwiba ntabwo nari nsanzwe niba niyo ngeso yabinteye yo kuba umudamu yarantanya abana kandi twari dusanzwe dufatanya kurera abana antanya abana mpura n'ubuzima bubi ndavuga ngo reka nze mbashakira imibereho nibwo nagiye kwiba igitoki cy'abana ni ukuvuga ngo yatubwiye yuko nyine ngo mwatandukanye gute kandi uri umuntu nyine w'umugabo mwabanaga ese mwabaga hehe ko wasubiye iwanyu kiri na mutoya mbongeye ukuntu byagenze umudamu yaraje aravuga ngo ni muhi posho posho ndayimuha ni umuntu ukunda inzoga maze kumuha posho nanjye nigira mu kabari ngiye mu kabari ngeze mu rugo nsangazinze ibintu bye yagiye abana yabasize arabasiga nasahura urugo aragenda yego hanyuma mwari maze igihe kingana gute mutandukanye bo twari tumaze iminsi itatu iminsi itatu na mubigaragara mwari muriho n'ubundi mu bukene mwaburaraga mwabwirirwaga mbere yo kujya kwiba mbo habaga hari uturyo dukeya nkadusaranganya abana ngewe nk'ipeveya nk'abani reka nze ngewe niziri ku mushumi ubwo nkajya mu buriri ni ukuvuga ngo yagiye kugenda abana bose arabasiga yagusiganya abana bangahe batatu hari urumva hari ahantu mwabaga nyine wenda mu rugo rw'iwanyu kuki mwifashe umwanzuro wo gusubira iwanyu kwivuka nyine aho uvuga impamvu nafashe umwanzuro naravuze nti reka nze tujye ku isambu wenda umuntu kuvuye umugore antanya abana nzajya ngenda mpinge noneho abana ndebe ukuntu babaho mbese muri make ego wowe se nkawe nk'umuntu w'umugabo ungana gutyo ufite abana batatu birakoroheye kuba wakwifata ugasubira iwanyu aho uvuka n'abana bawe mbo nasubirayo kuko hano muri umujyi wa Musanze nta kintu
kiriho na mbese nabona narya ntasubiye kwivuko wa kwivuko bakurekura hariya ku gitoki muganga kuvura wahise wirukanka ugira imbaraga kandi babonaga byagaragaraga kushonje cyane ni imbaraga wazikuye ngonaga kuhaguruka bitoroshye hanyuma ugera uriruka wahise wiyumva ute kimara kubona abantu bagukekije ese mbere yaho ntago wabumvaga mbo mbere yaho ntabwo numvaga muganga akimara kuza nibwo nabashije gutora gatege mbasha no kumva abo bantu amajwi menshi muganga ntago yigezaza ahubwo yakuvuye yakuvuriye kuri wabonaga ari ahari kuyakuvuriye kuri telefone nkurikije uko nari meze nari ya watubwiye ko ngo muganga yaje twe twabonaga akuvura biraho ngaho akoresheje telefone weho wamubonaga mu maso wabonaga ari umuganga uri kuvura umurewa njye nyimara kuzanzamuka nabonaga muganga imbere yanjye wamubonaga imbere yawe ni twebwe twari duhari ni ukuvuga ngo muganga yakuvuriye kuri telefone ahubwo se nka kuriya byagenze kuriya akakuvura uriya muganga niki kintu wowe ubwawe urabitekereza gute ukuntu maze iminsi biro wafashwe hariya warabuze umuntu wabigukorera uriya muganga koko uri kubitekereza gute nkawe ubwawe n'ukuntu yakugiriye neza akagukura hariya mbonge nkurikije iminsi itatu nari maze hariya ni itatu batubwiye ko ari ibiri ahari se nkurikije iminsi ibiri nari maze ntarya ntanywa ndumva muganga ntacyo namunganya nacyo njye gusa nzamwitura mbese nzamugororera nzagenda mushimira cyane abantu bakubona gutya uburyo umeze hari umuntu ushobora kuba yakugirira nimba akabona ko n'ubundi na n'ubuhamya twafashe mu baturange bihagaragara yuko utari usanzwe wiba yego ni ubu hari abantu bavuga yuko bakubona ko ushonje nyine ufite nafite ikibazo ni ubuhe bufasha wasaba abantu cyangwa se bwa bufasha bw'ibitekerezo n'ibindi ni iki wabwira abantu badukurikiye mbonye nasaba imbabazi abantu bose bambonyeho kuko batari banzi kuyongeso yo kwiba nkabasaba ko nuwagira ubushobozi buruta ubwanjye ko yagira icyo amfasha mu buzima busanzwe ni ihe nama se wagira abantu bafata umwanzuro wo kubona ibintu bibacanze bagafata umwanzuro wo kujya mu nzira yo kwiba kandi bafite amaboko ari abantu nyine bafite amaboko kandi bakomeye ni ihe nama wabagira inama nabagira ni uko bakitwara neza bakirinda kwiba kuko kwiba ni bibi nkurikije ukuntu byangendekeye nabagira inama yo kutiba bagakoresha amaboko yabo mbese nibyo byababera byiza mugabo turagushimiye cyane kuba tugukurikiranye ukabasha kuba waduha ikiganiro nari nzi ko buriya byarangiye bakunzi ba long distance ndetse na nyaruka tv ubu ndi kumwe na Emmy ahangaha twari twajyanye ni ukuvuga ngo ukora subscribe kugira ngo n'ibiganiro byacu tugenda tubagezaho kandi turabizi neza ko tubagezaho ibyo mwifuza kandi bifite akamaro by'ingenzi kugira ngo wowe ufite ikibazo cyo kuba wakwiba cyangwa wajya mu nzira zitari nziza wabibonye ko hari ukuntu bigenda nawe rero emfatwa okay ngiye bazagufata na mike reka reka turabashimiye cyane yari Aline ndetse na Emmy ciao ciao.